Ndi Papa Sava. Karaba intoki uze ku meza, ibiryo by'Imana birateguye. Karaba intoki uze ku meza, ibiryo by'Imana birateguye. Karaba ubusinzi uze ku meza, karaba uburaya uze ku meza, ibiryo by'Imana we birateguye. Karaba intoki ayiwe uze ku meza, ibiryo by'Imana birateguye. Iyo karaba amatiku uze ku meza, karaba ubushinzi uze ku meza, ibiryo by'Imana we
mugenzi wawe mwegeranye ngo ibiryo by'Imana birateguye. Noneho ukaraba intoki neza. Birihe? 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 Mubwire ngo umuhumuro wabyo we. Hallelujah. Papa sava. Umuhumuro wabyo. Umuhumuro wabyo. Muhumuro w'urukundo, muhumuro w'umunezero, muhumuro w'umutima mwiza, muhumuro wo gufatanya. Hari abigera bikandenga. Bo wavuga iby'Imana bwakira bugacya bukongera bugacya bukongera bukira bukongera bugacya bugahoraho. Twasanze bayivuga tuzasiga bayivuga. Sinabona uko mbega nibyo, ariko nimureke mbabwire mbaho ubuhamya bw'ibyo nahuye nabyo. Mu by'ukuri ni nayo mpamvu ngomba kunezererwa Imana. Ni inkuru ndende, ndabasabye mu ntega amatwi, kandi nzi neza ko buri wese ari buvane n'iki. Ndahera ku buryo byaje rero bavandimwe ba Kristo. Hari ukuntu buri muntu yagiye kuvuga ibyamubayeho, hari nubwo abura aho abihera. Ariko mureke mbabwire, ntabwo byari byoroshye. Ntabwo byari byoroshye, byari bikomeye. Rero nkuko nabibabwiraga digi nagiye kubona mbona bibaye nk'ibintu bimaze, mbona ni nk'ijuru. Navuga ngo ni nk'ijuru riguye se, navuga ngo ni nko kugwa mu mazi se, navuga ngo ni nko kujya mu mbega hari nijoro. Mwijoro ngira ntya mbona mu maso ndahumirije, ariko nkagira ntya nkubura amaso, nkareba nkahindukira nkareba imbere. Umva mureke mbabwire, ibyambayeho niyo mpamvu ari ubuhamya. Ni ubuhamya nshaka kubaha, ni ubuhamya buri wese akwiriye kumva, ni ubuhamya bukwiriye kwigisha buri wese, ni ubuhamya bukwiriye kugira uwo bugira aho buvana bukamuzamura bukagira aho bumutereka. Nagize ntya rero, ubwo ndabinoza ndabisoza ndabirangiza, fata bari bantumye amagi. Aya amagi 2 kandi y'inkoko y'iki y'umukara. Bati kandi ayo magi bantege kuko nzayatwara, rimwe mu kaboko kamwe irindi mu kandi. Ndagiye ngiye mu irimbi, ya magi ndayafite ntya kandi nta kureba inyuma, nta kureba inyuma. Ndagiye ngeze mu irimbi rero, ubwo bari bambwiye bati iryo mu kiganza cy'iburyo urasa n'uryigeje imbere, urambuye akaboko mbega uko ndimo mbigira, irindi urishyire ku mutima, ukora uko ushoboye rya rindi
urikande rimeneke, irindi riri ku mutima. Nuko nabigenje, naragiye kugarara hejuru igituro cyari kiriho umwana mutoya wari ufite nk'imyaka nk'irindwi, uko bari bambwiye. Naragiye mpita nkibona rwose ifoto, mpagararaho hejuru nemye, igimba ndarikanze riraturitse. Mu guturika n'ibyo mperuka, nagiye kubona mbona rero ndamanutse, ndagiye, ndimo ndagenda, mbona ngeze ku maesikariye meza cyane, amaesikariye y'ibirahuri. Amaesikariye umva papa sava, reka nkubwire, sinigeze mbona ayo maesikariye, niba ari amakaro, niba ari ibirahuri, niba ari iki, ntaho nigeze. Nagenze ahantu hose, umva ko uvuga ngo waragenze, ntabwo ayo maesikariye ntaho nigeze nyabona. Ntabwo ari ubakwa hano kuri iyi si, simbizi. Ndamanuka, uko manuka nkumva ariko hari abavuga bajyujura, uko ngenda bamwe bataka. Vanese ebe ni iki ko numva bajyujura, numva basa n'abataka, numva basa n'abarira? Ubwo ndamanuka ndenze za esikariye z'ibirahuri, none ngera ku zindi esikariye ariko ndende zitareshya na za zindi. Utera intambwe ukamanuka, gashinga akaguru kakabanza kugerayo. Ndavuga noneho ndimba ati narigenje. Hakaba naho manuka ukuguru nkumva gutinze kugerayo, nakuba gutinze kugerayo nkumva sinzi ikinkuruye giti, nkumva karafashe. Ngeze nko kuri esikariye ya 8 manuka, ntangira kumva barira nk'abari gukubitwa. Yewe ubwo butangiye kuntaha, mba ngeze kuri esikariye nk'iya 10. Ndebye ku ruhande, mpita mbona wa mujura Kigingi wariya mu isantere aboshya akandoshye. Hari ibigabo bihagaze hejuru, birimo kumuhonda inkonje. Ndebye ku ruhande, mbona wa mupasiteri wagendaga yigisha mu muhanda, wagendaga abwiriza mbona araboshye yubitse, arimo ararira boroga. Sinzi ukuntu rero nagize nyanera intambwe ngiye nko kuri esikariye ya 12. Ndebye hirya mbona Satani none waricaye. Waramwiboneye? Satani mbona aricaye hano iruhande rwe. Hahagaze ibigabo binini bifite amahembe, kimwe hano ikindi hano, mbona birahagaze bitangira kuntumbera. Satani ati ubwo ku ruhande ahangaha hari umuriro mwinshi cyane. Mbona ba bantu bitwa bakayonga, mbona abantu bamwe banyuraga ahangaha bikoreye ibitunga by'ibitebo, sinibuka amazina yabo, ba Siridiyo, barimo mu muriro, barimo barataka cyane kandi nkabona ntabwo bari gushya, ariko barimo barasakuza. Sinzi ukuntu nagize nkumbye amaso gato. Satani ati humura, avuze ati humura. Numva icyoba, ndanga ndahumiriza, numva ijwi rigira riti vuga Yesu. Ndavuga nti Yesu, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu. Bivuga inshuro 3.
ngiye kubonamo na bya bigabo byose bya kimwe cyari gihagaze iruhande rwa Satani kikubise hasi, mbona Satani arahondobereye aramanuka mbona kiryamye hasi, ndeba ku ruhande mbona ba bandi nabo bari barimo bababara, mbona ba bandi bari barimo bashya, mbona ba bandi nabo batangiye kuvuga ngo ubwo ntago natinze, nahise ndeba inyuma bita nzamuka kuri za esikariye vuba nihuta, bageze kuri bya bindi by'ibirahure sinabibona, ngiye kubona mbona ndongeye ngarutse ku isi. Haleluya. Amen. Murumva bitari bikomeye, ariko hagati aho Papa Sava umbabarire kandi namwe mumbabarire. Papa Sava naragutanze, ikuzimu, namutanze kuzimu. Mubyihangane, urumva urwo rugendo nagenze, nubwo wenda ntagiye wenda njya muri detail ndende, ni urugendo nakoze hafi, uburyo nabitekerezaga byabaye mu gihe gito, ariko numvaga ari nk'icyumweru, numva naragiye nk'icyumweru. Noneho uko nagendaga hari abambwira bati wowe kariya kagabo Papa Sava ni akanyabwenge, kavuga imivugo, kavugira inka, kararirimba, gahikina amateatire, karize, kariya kaje hari icyo kadufasha byinshi. Ubwenge gafite ntabwo ari ubwo kwihererana, ntabwo ari ubwo kuguma ku isi, kandi mukunda kuba muri kumwe, genda ukazane. Ubwo ariko no kugutanga ntabwo narinze aho ndimo kwerekeza, nyine uko nagendaga bambwiraga ibikorwa byawe, bakambwira ubwiza bwawe, noneho nanjye nakibuka ko uri mwiza, ko kuri umuntu kandi uri umuntu wize, urumva. Noneho ndavuganire kanjye untangute ikuzimu ndimba oya ni izina ry'Imana, njyewe unanga ikuzimu. Uzarubonye Sava kuzi, warubonye ubuse Mama Sava ni umuntu wo guhita apfakara kuri uru rwego ndimba cyane. Byarusha ibyo ntabwo byashoboka kicucu, iyo utanga biriya byana byagindahekana se. Njyewe untangute intumbi mbi gusa, njyewe unanga ikuzimu. Njyewe ibikorwa nkora byose nibyo kujya ikuzimu wakintu cyangwa wababeshyaga basi. naragutanze ariko si baracyapotetse ubu njyewe potetse ikuzimu amaheru. Papa Sava tuza nsanze ragiye impamvu yaturutseho, nakoresheje ubutumwa ntibwakugeraho rwose. Nigiye impamvu yaturutseho, bareba message ngiye. Niyo wabanje bari bambaye umuntu utukana gutya uyu wamujyanye kumbabarira, nari nzi ko bwabageza. ariko ndakubabarira iki? Ubu muraza kumbwira ariko uranyumvira ngo Ndishobora kuba amayinite yari kwa kudoreza message ukagira ngo yagiye, ngira ngo yagiye nta mayinite yari arimo. mwagiye mwerura mukavuga muti turi mu binyoma. Umva rati message ngo bari banyandikiye uyu munsi ngo ni umunsi ngo wo gutwika, urumva ngo itoro ngo rimenyekane, ngo ngiye ngo nibavuga ko bantanze ngo ndire ngo pfukame ngo nigaragure ngo mbyakire ngo mubone ko hano njyewe murananga muranyipoteka nge kirahunga se gihunga niba uzi ko nta mwuka w'Imana urimo
iri si ishyano mwana Rega ntimubizi cyangwa tuvuga ngo tumutore ngo ni umuntu ntabwo ubizi ngo aramusimbura se none reba ngo baranywere kazimitanaje yiza nibwo nari kubereka icyo mbakora niba uzi ko nta mwuka w'imana ufite urinda guhimba ayo makosa uyahimbira iki wabivuyemo ukareka kutuyobya namanutse ku madarajya bikanga kugerayo siridiyo amakaro y'ibirahure amakara y'ibirahure arategura ariko ubu mwumvise ko muzaduheza mpaka ryari tukajya mu itorero ryacu Ikibazo. niba tugiye kwiruka Soki. niba tuvuye mu Kuri kw'Imana oya rero ubu yakongera akabwiriza nkatega amatwi. ariko wa mugani nimwicare Nimwicare. oya buratse nimwicare bayobozi twicare mutubwirize tubwire iki se aho nimutubwirize